Roho Mutagatifu. Uyu munsi rero Nyagasani yanshoboje kuza kubana namwe kuri uyu munsi w'ubutayu, uyu munsi wo kwitarura ibituziga, uyu munsi wo kwigomwa byinshi, uyu munsi wo guhura na Yezu, uyu munsi wo gutega amatwi Roho Mutagatifu, uyu munsi wo kumwifungurira rwose, kuko murabizi ko Roho Mutagatifu acengera amabanga y'ubuzima bwacu. Nitwemera tukamwifungurira, aratumurikira, atwereka ububi bwacu n'ubwiza bwacu. Kandi uyu munsi yiteguye kutubohora kuri ubwo bubi no kuduha imbaraga. Yebwo rero ni igihe cyo gufungura nyine imitima yacu, kugira ngo Roho Mutagatifu atwereke uko tumeze, atwereke uko dusa, ububi bwacu adufashe kubureka, kandi ibyiza twifitemo adufashe kubikomeza. Uyu munsi rero uw'ubutayu ntabwo ari ubwa mbere ubaye, murabizi mwebwe abatuye ino, kandi ntabwo ahangaha ari ubwo ubutayu bubereye bwa mbere. Muzi ko na Yezu yigeze kugera icyo gihe akajya mu butayu, wakahamara n'igihe kirekire. Yashakaga iki rero? Guhura n'Imana Data ise. Natwe rero uyu munsi ntitupfushe ubusa, duhure na Yezu, twemere Roho Mutagatifu aduhindure. Uyu munsi rero turarebera hamwe ikintu gikunda gutsikamira abantu, aricyo cyitwa ubugome. Turasaba rero uyu munsi Roho Mutagatifu kugira ngo atubohore ku bugome. Ndumva muri mwese ntawe utarumva umuntu avuga ati ariko kanaka ni umugome, cyangwa se nawe ngo witwa umugome. Birashoboka ko wigeze kwitwa umugome kuko wakoze ikintu cy'ubugome ukagikorera utagomba kugikorera. Nako nta n'ugomba gukorera undi ubugome. Turasaba rero uyu munsi kugira ngo Roho Mutagatifu ubwo bugome abutubohoreho. Ubundi umuntu iyo aboshywe ntashobora kwinyagambura. Uwamuboshye amukoresha icyo ashaka, aramukubita ntanasubize kuko nyine aba yamuboshye, ntashobora guhaguruka ngo agende agere hariya, oya. Niyo mpamvu rero iyo ubugome bukuboshye ntabwo ushobora gukora icyiza. Ubugome nibwo bukomeza kukugenda imbere, ubugome nibwo bukomeza kugutegeka, ugakomeza nyine ukitwa umugome. Uyu munsi rero ubwo bugome rwose tubwihambureho, twemere Roho Mutagatifu abuduhambureho, two kwitwa abagome, two kugira ubugome. Ese ubundi ubugome ni iki? Kuri mwebwe ubugome ni iki? Kugira nabi. Umuntu ugira nabi kubera iki? Ugira nabi kubera iki? Ugira nabi bitewe n'iki? Umuntu agira ubugome abitewe n'ibintu byinshi. Ushobora kugira ubugome ubitewe n'ishyari, ishyari ufitiye undi muntu. Hari umuntu ukurusha ibintu ukamugirira ishyari, ukifuza ko ibyo bintu atabigira, ukifuza ko ibyo bintu byamucika, ukifuza ko ibyo bintu byakwangirika, kuko utifuza ko uwo muntu akuruta. Ushobora kugira ishyari ukagira umuntu ubugome kuko we yabyaye, yagize amahirwe yo kubyara, wowe ukaba warashatse ukaba utarabyara. Ukumva muri bwa bugome bwawe utifuza ko uwo mwana we yabaho, cyangwa ukifuza ko atazongera kubyara undi mwana. Muri ubwo bugome uwo mwana ukaba wamwica, ukaba wamuroga, ndetse n'uwo mubyeyi ukaba wamuroga kugira ngo atazongera kubyara. Ushobora kugira ubugome ubitewe
ubitewe n'inzika, umuntu akagukorera ikintu kibi utifuza ko agukorera, icyo kintu ntukimubabarire, ugakomeza kumurwarira inzika. Wamureba turiya kanaka wangiriye atya agenge, nanjye ntacyo azongera rwose ntabwo azongera, ukamugira ishyari ugahora ukubita agatoki ku kandi, ku buryo nawe wamwitura icyo yagukoreye cyangwa ugakora ikirenze icyo yagukoreye, ukaba rero wiswe umugome. Kutababarira uwakugiriye nabi bigushora mu bugome. Niyo mpamvu no kuri uyu munsi rwose dusaba ingabire yo kubabarira kugira ngo dushobore kubohoka ku bugome, kuko natwe twirebye twisuzumye twasanga tutari imiseke igoroye. Ese ko twese turi abanyabyaha, ko ducumura ku Mana igitondo n'umugoroba umunota ku wundi, ese Imana itatubabarira ibyo byaha byose dukora, aho twazongera kubona izuba rikatuvaho, twakongera kubona imvura tukeza, ese twabyara tugaheka, ese twahinga tukeza? Nuko rero Imana itubabarira kandi tuyicumuraho kenshi rwose mu munsi, ariko ikatubabarira. Natwe rero nk'uko tubabarirwa, tujye tugerageza kubabarira abandi, kugira ngo iyo nzika twibitsemo ituvemo, bityo iyo nzika nituvamo ntabwo tuzongera kuba abagome. Hari ingero nyinshi imbere mu mutima, kuko ari nta muntu wareba, nyine umuntu ntashobora kubona ubwo buryarya bwawe bukurimo, ntashobora kubona ubugome bukuri mu mutima. Ndumva buri wese yabona urugero yatanga. Uburyarya rero nabwo butuma umuntu aba umugome, ukabona umuntu rwose ameze neza, arambara neza, aravuga neza, kwereka iryinyo, ariko imbere akaba yagenda akakugambanira, kandi mwavuganaga aseka agusekera. Umuntu se akaba yagenda akaguteranya n'inshuti, akabona ubanye n'akanaka neza, murahuza urugwiro, murafashanya muri byose, ariko kubera bwa bugome bumurimo, nawe kandi udashobora kubona ubwo buryarya bwe kuko agusekera, akagenda akaguteranya na kanaka, atuzi kanaka ibyo agenda avuga, uzi kanaka ibi n'ibi, kandi yarangiza kubikubwira akavuga ati ariko uramenye ntuzabimubwire. Umuntu nyamuneka nakubwira atyo, umuntu nakubwira ikintu akavuga ngo uramenye ntuzamubwire ko nakubwiye, ujye umenya ko ari amafuti, ujye umenya ko arimo aguteranya n'uwo arimo akubwira. Ibyo bintu bikunda kubaho cyane cyane, kandi bikunda kuba ku gitsina gore. Ntimubizi se? Amazimwe, uguteranya, ubwo buryarya rero butuma usenya ubucuti hagati y'umuntu n'undi, ni ubugome. Ubwo bugome rero nabwo rwose tugerageze kubwibohoraho dufashijwe na Roho Mutagatifu. Ndumva uyu munsi ntawazinduwe n'ubusa. Uyu munsi rwose uko mwabukereye niko na Roho Mutagatifu yabukereye, kugira ngo tubohore kuri iyo ngoyi. Navuze ko ushobora kuba umugome butewe n'ishyari. Nabaha nk'urugero, kera nkiri mu ishuri niganaga n'abana benshi mu kigo cy'abihaye Imana, ariko muri iryo shuri hakaba harimo abantu baciriritse,
hakaba harimo abakene ariko hakaba harimo n'abana b'abantu bifashije. Noneho rimwe tujya mu biruhuko, umwana umwe muri abo bari bafite ababyeyi bifashije azana inkweto nziza cyane rwose, kandi twebo hasi twagendeshaga ibirenge. Noneho umwana umwe wari wuzuye ubugome buturuka ku ishyari aragenda afata urwembe, afata za nkweto arazikatakata ngaho. Kubera iki? Kuko wadashoboye kuzibona ariko azivukije n'uwashoboye kuzibona. Kandi nyamara muzi ko ntabareshya rwose namwe hano hagati yacu nta ureshya n'undi. Niyo mpamvu rero buri muntu wese yagombye kwishimira uko ameze, kwishimira uko areshya, kandi agashimishwa n'uko mugenzi we ameze. Iryo shyari rero rwose dusabe uyu munsi, iryo shyari rituganisha ku bugome, Roho Mutagatifu aritubohoreho. Ubwo bugome rero twibitsemo buterwa n'ibyo nakomeje kubabwira, ariko kandi hari n'ibindi mwese muzi. Nibwo butubuza kuba abana b'Imana, nibwo butubuza kuba abavandimwe, nibwo butubuza kubana kivandimwe, nibwo butubuza kubaho kivandimwe. Utese butubuza kuba abavandimwe gute? Butubuza kuba abavandimwe kuko akenshi ntabwo tumenya kubabarirana. Ubundi abavandimwe murebe nk'abana b'inkurikirane bakunda kurwana, bakarwana rwose pe, ndetse bakaremana n'inguma, ariko nyuma yaho barongera bakaba abavandimwe, bakababarirana, bagasangira, bagakorana imirimo yose kubera ko ari abavandimwe. Ubwo bugome rero butubuza kubabarirana kugira ngo dukomeze tuba abavandimwe hagati yacu. Ubwo bugome butubuza kubana kivandimwe. Kubana kivandimwe ni iki rero? Kubana kivandimwe ni ugusangira akabisi n'agahiye, ukishimana n'uwishimye, ukababarana n'ubabaye, ngubwo ubuvandimwe. Ariko hari igihe nyine kubera ubwo bugome ubona umuntu runaka agize icyago kimugwirira, ukavuga uti awa, iyo awa ntabwo yagombye kuvugwa, ntabwo yagombye kuba imvugo y'umukristo, ntabwo yagombye kuba imvugo y'umuntu uri mu rugendo rugana ijuru. Tugerageze rero kubana kivandimwe, dusangire byose, ufite aho udafite, dusaranganye, two kwikubira, ngubwo ubuvandimwe. Ubwo bugome butubuza kubaho kivandimwe. Kubaho kivandimwe ni ukubaho tutaryaryana, nk'uko nyine nabivuze. Tutaryaryanye nta nubwo twagira ubugome. Kuryarya rero ni ukutavugisha ukuri, ni ukuterekana ukuri. Nimureke twige kuvuga ukuri, twige kuvugisha ukuri, twe kuba nka b'abafarisayo biyerekanaga inyuma ko ari ibitangaza bambaye neza, ariko nyamara imbere mu mutima wabo ari umuntu uko nk'uko Yesu yabivuze. Twirinde uburyarya, twirinde ikinyoma. Ariko uzi ko iyo utabwije umuntu ukuri agutera n'icyizere, iyo umubeshye agutera icyizere. Nimureke rero kuri uyu munsi rwose ubugome butubuza kuba abana b'Imana nyakuri, ubugome butubuza kuba abavandimwe nyakuri, tubucikeho, tubuhambukeho. Kuko nitukomeza kubwihambiraho twaba turushywa n'ubusa, ntaho twazagera. Kandi nyamara ndabona abari hano twese ntituri abakristo, ntitwabatijwe, n'abatarabatijwe wenda bari mu rugendo rwo
rwo kubona iyi sakramento ry'abatisimu. Abari mu rugendo rero baterana inkunga, abari mu rugendo barafashanya. Ntukabone umuntu agize ikintu nk'icyo ngo umwihero ngo ahubwo ugende umuryanira na nzara ngo uriya se ntasenga, uriya se ntiyavuye musa. Oya, muri bwa buvandimwe mwegere umubwire uti muvandimwe ndabona uri mutana. Bityo rero dufatanye urunana niho tuzagenda dutera agatambwe tukazagera aho twiyemeje, aho dushaka kandi twiyemeje kuzagera ari hehe? Mu bwami bw'ijuru, kubana na Yezu Kristo waducunguye. Ijambo rero ry'Imana rwose rikomeza kudukangurira kwikomezamo urukundo rwa kivandimwe, rigakomeza rikatubwira riti mukundane urukundo rwa kivandimwe, mushyire imbere icyahesha buri wese icyubahiro. Ntiwifuze ko buri umuntu nkawe yakorwa n'isoni, wamukoze isoni. Oya, ubwo nta buvandimwe bwaba burimo, nta rukundo rwaba rurimo. Twese rero turi mu rugendo, twese turabavandimwe. Erega turabavandimwe kuko dufite umubyeyi umwe, dukomoka ku Mana imwe, twaremwe n'Imana imwe. Nubwo bwose tudasa, nubwo tutareshya, nubwo tudatuye hamwe, nubwo ariko mumenye ko turi abavandimwe. Niyo mpamvu rero twagombye gukundana nyine kivandimwe nk'uko Yezu Kristo akomeza kubidusaba. Amategeko Imana yatanze ni 10, murayazi dore yanditse hariya, ariko ngo yose akubiye muri 2 gusa: mukunde Imana, mukunde na mugenzi wanyu. None wenda wavuga uti jewe mugenzi wanjye duturanye genda mukunda, jewe dukorana ndamukunda, jewe duhana imbibi ndamukunda. Ntabwo mugenzi wawe ari uwo gusa. Mugenzi wawe ni umuntu wari we wese. Muribuka wa Musamaritani w'ingeso nziza wagiye agasanga umuntu bamukubise, bamuremye inguma ntiyeguka, aryamye hariya mu nzira, hakaza abantu benshi bakamunyuraho bakihitira, abandi bakaza bakamunyuraho bakihitira, kandi ari muri icyo gihugu. Ariko haza uwo muntu uturutse kure, amugezeho we yari afite umutima wa kimuntu, yari afite umutima w'urukundo. Aramwegera, aramureba uko bamugize, aramwegura, aramwegamiza, aramutabara. Abwira umuntu ati uyu muntu mwakire rwose, umuvure, umuhe ibyo agomba kubona, mukore ibyo agomba gukorerwa, hari aho ngiye n'ingaruka nzakwishyura byose. Kandi ubwo nta nubwo yari uwo muri icyo gihugu. Uwo rero yabaye mugenzi we mwiza. Natwe rero tugire urwo rukundo, two kwibanda kubo tubana, oya, two kwibanda kubo tuzi, oya. Nicyo kizagaragaza ko turi abavandimwe, nicyo kizagaragaza ko turi koko abana b'Imana. Hanyuma ijambo ry'Imana rongera rikatubwira, Yohani niwe ubivuga, ngo niba umuntu avuze ati nkunda Imana adakunda mugenzi we aba ari umubeshyi. Uvuze gukunda Imana kandi ugirira ubugome umuvandimwe, ugirira ubugome wo muturanye, ugirira ubugome wo mukorana, ugirira ubugome, ubwo se ntiwabubeshya? Wabubeshya. Kandi tuzi ko ijambo ry'Imana ari ukuri. Ntabwo rero wavuga ngo urakunda Imana, wa mugani utabona Imana ntabwo turayibona, ngo uvuge ngo urayikunda kandi udakunda mugenzi wawe, kandi uwo mugenzi wawe yarari mu ishusho ry'Imana. Mu by'ukuri rero iyo wanze mugenzi wawe, iyo ugiriye ubugome uwo mugenzi wawe, uwo mugenzi wawe ari we muntu wese, uba ugiriye ubugome Imana. Tekereza rero kugira ngo umuntu waremwe n'Imana ahindukire ayigirire ubugome.
murumva atari igisebo, mwumva atari ibintu bibabaje. Ubwo rero mwumva bibabaje, nimureke twe gukomeza kubabaza Imana tuba abagome, tugirira abandi ubugome. Hanyuma uko muri hano mwese, ntabwo nk'uko batangiye babivuga, hari uwaje asanzwe aza hano, hari uwaje ubwa mbere, ariko buri wese yazanywe n'inyota afite yo gukora urugendo rwo kwitagatifuza. Nk'uko rero mu bihe byashize mwagiye muhabwa inyigisho mu kubohoka ku ngeso runaka, uyu munsi n'iyi rero tuyibohokeho. Ari umaze igihe aza, ari uwaje uyu munsi, iyo ngeso, ubwo bugome tububohokeho, kuko ubwo bugome butubuza gukundana, ubwo bugome butubuza kuba abavandimwe. Tubukomeje ntabwo twazabona ijuru, kandi nyamara ijuru ubundi buri wese yagombye kuryifuza no kuriharanira. Kuryifuza ntibihagije, ni ukuriharanira tukaba ibyihare, kuko ngo ibyihare nibyo bizarikukana. Ukemera ugakora hasi, ugakora hejuru, ugakora ibishoboka n'ibidashoboka kugira ngo nyine iryo juru uzarikukane. Niyo mpamvu rero tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo ubugome tubucikeho. Si byo se? Twese ntidushaka kuzajya mu ijuru. Uyu munsi rero n'uyu nyine, n'uyu ejo ushobora kuba utakiriho. Umunsi wawe n'uyu Nyagasani yaguteganije kugira ngo akuhambure kuri ubwo bugome bwari bugambiriye kukubuza ijuru. N'uyu munsi, ntabwo ari ejo, sejo bundi, kuko ejo sahawe, ejo bundi sahawe. Ahawe n'uyu munsi waje mu butayu, ahawe n'uyu munsi waje guhura na Yezu, ahawe n'uyu munsi waje kwifungura Roho Mutagatifu kugira ngo akubohore. Ahawe n'uyu munsi. Muvandimwe rwose ndakwinginze, ntutahe uko waje, ntutahe ukiri umugome, ntutahe ukitwa umugome, ntutahe ukifite n'ubugome. Waba wataye igihe cyawe cy'ubusa, wakoze ibirometero n'ibirometero, uturimo twawe wadushyize ku ruhande, uraje ugeze hano ariko utashye uko waje. Oya, uyu munsi rero rwose ubu munsi w'amateka mu buzima bwacu, ubu munsi tuzajya twibukaho ngo ntibabawe uzi ko bwa bugome nagiraga nabukiriye mu rugo rwa Roho Mutagatifu uyu munsi kuri iyi tariki. Uzi ko bwa buryarya nagiraga, bya bindi nabagamishe mu mutima wanjye, ariko mumenye ko umuntu ushobora kumuhisha pe ukamwereka iryinyo, ariko Imana umenye ko utayihisha. Ibiri mu mutima wawe ni wowe ubizi, n'Imana mwenyine. Rero iryo ufite mu mutima wawe ntabwo ari ngombwa kubyereka uwo muri kumwe. Wowe mu kanya nuza kujya mu butayu rwose wikingure, bya bintu byari bikwihishemo abandi batabona, ubihereze Yezu abigukize. Uyu munsi uzabe nawe umunsi w'amateka mu buzima bwawe. Nawe wari wifitemo inzika utababarira, n'uyu munsi nusubirana mu rugo y'inzika, ni ukuri kandi Nyagasani yagutumiye uyu munsi, Roho Mutagatifu yaguhamagaye uyu munsi. Sinzi ko bitazakugora kugira ngo iyo nzika uyikire, sinzi ko bitazakugora mu kubabarira abakugirira nabi.
erega nubwo uvuga ngo kubabarira, ngo sinshobora kubabarira kanaka, ese wowe wibwiye ko ari ntawe ugirira nabi? Ese nawe atakubabariye byazagenda bite? Nimureke rero uyu munsi rwose ubu w'amateka mu buzima bwacu, duhinduke, tureke ubwo bugome, tube abakundana urukundo rwa kivandimwe. Ijambo ry'Imana nanone riratubwira ari mu Baroma riti ntukareke inabi ikuganza, ahubwo inabi uyiganjishe neza. Ntukareke inabi ikuganza, ntukareke ubugome bukuganza, ntukareke ishyari rikuganza, ntukareke inzika ikuganza, ahubwo ibyo byose ubiganjishe ineza. Ukugiriye inabi umwitura ineza. Erega umuntu nakugirira nabi akabona umwituye ineza, uzi ko bizamubera intandaro yo guhinduka. Nibyo nyine nababwiraga ko turi mu rugendo, tugomba gufashanya, dufashanye muri ubwo buryo. Ukugiriye nabi umwitura ineza, nawe ahinduka ave muri iyo nabi agire neza, nawe agenda abikorera undi, undi abikorera undi, undi abikorera undi, bibe uruhererekane. Bityo niho isi yacu izaba nziza, niho izaba nzima. Bityo niho tuzashobora guterana intambwe tugana ijuru. Ndizera ko mwese muzi ko iyi si tuyiriho turi abagenzi. Wayimaraho umunsi umwe, hari uyimaraho umwe, hari uyimaraho umwaka, hari uyimaraho 50, hari uyimaraho 100, ariko ntawigumaho iteka ryose. Amina. Ubuzima bwo kuri isi bufite iherezo. Niba rero ushaka kuzabaho neza biruta uko wariho neza muri ubu buzima, uzabiharanira nyine. Uzabiharanira ukora icyo Imana ishaka, ubohoka kuri ibyo byose bituma tutaba abavandimwe, bituma tudakundana kivandimwe. Kuri uyu munsi rero ni umunsi ukomeye cyane mu buzima bwawe, mu buzima bwanjye. Ni umunsi utazagaruka, hazongera habeho wa gatanu, ariko wa gatanu utaha ntabwo uzaba umeze nk'uwa gatanu w'uyu munsi. Niyo mpamvu rero tutagomba kwipfusha ubusa. Niyo mpamvu tutagomba kwiyima kandi twasanze Yezu ushaka kuduha. Niyo mpamvu tutagomba kwiyica kandi twasanze Roho Mutagatifu ngo atubohore ku ngoyi zituboshye. Uyu munsi rero ndabona rwose muri benshi, ubu ngubu no mu ijuru hari ibyishimo. Ubu na Roho Mutagatifu arimo arishima, Yezu arimo arishima. Mbega abantu bagiye gukira, mbega abantu bagiye kubohoka ku bugome uyu munsi. Ubwo rero ntituvutse ibyo byishimo Yezu, ntituvutse ibyo byishimo Roho Mutagatifu, koko twemere ubwo bugome tububohokweho uyu munsi. Ntabwo ari uyu munsi gusa, mbese nitubohoka uyu munsi bizakomeza, kuko Roho Mutagatifu abohoye ntabwo yongera kumuboha. Uwo mwanzi wakuboye kuri iyo ngeso, wakuboye kuri ubwo bugome, wakuboye kuri iryo shyari, kuri iyo nzika, kuri ubwo buryarya, Roho Mutagatifu nakubohora ntabwo azongera kukuboha. Ariko kandi bizaterwa nawe. Nuvuga ngo uyu munsi nagiye mu by'Imana, nabohotse ku bugome ngo ububyarangiye. Oya, ni urugamba rugikomeza. Ni urugamba rugikomeza, kuko nubohoka ariko ntukomeze kubana na Yezu, ntukomeze kubana na Roho Mutagatifu, ntukomeze gusenga, wa mwanzi wakuboshye none hazazana, niba yari yarakubohesheje imigwegwe, ikiziriko cy'imigwegwe, hazazana noneho fenyenge
akuboha kudanangire oya, reka rero two kumuha urwaho. Nitumara kubohoka dukomeze twegere Yezu, dukomeze twiyambaze Roho Mutagatifu, twambaze Roho Mutagatifu tumuhamagare rwose mu buzima bwacu, dukomeze dusabe umubyeyi Bikira Mariya dusabire, dukomere ku isengesho, dukomere ku masakaramentu, kuko burya mu masakaramentu cyane cyane irya penitensiya n'iry'Ukaristiya umwanzi Shitani arahatsindirwa. Ubwo rero umupira uri mu kibuga cyanyu, nimumara kubohoka ubwo hasigaye nahanyu kugira ngo mbese murwane urugamba, ntabwo ari mwe nanjye turwane urugamba kugira ngo tudakomeza kubohwa, maze bityo tuzashobore rero kugera mu bwami bw'ijuru, tuzabaho neza tutazongera guhura n'izo ngorane zose buri muntu wese ahura nazo mu buzima. Mu kanya rero nitujya mu butayu tureke Roho Mutagatifu atumurikire, atwibutse aho twabaye abagome hose, aho twagize ubugome hose ni henshi. Ni ukuri niza kwicara ukwiherera ugahamagara Roho Mutagatifu ngo akumurikire, uzasanga warakoze byinshi by'ubugome wenda utarunazi ko ari ubugome. Uraza kwibuka wa wundi wateranije n'inshuti ye, uraza kwibuka wa wundi wagiriye nabi, uraza kwibuka wa wundi wakubitiye urutoki ku rundi, uraza kwibuka wa wundi, wa mwana, wa muntu ukuze, wa mugore, wa mugabo, uraza kwibuka bya bindi wakoze mu rugo iwawe, uraza kwibuka bya bindi wakoreye mu itsinda musengana, uraza kwibuka bya bindi wakoreye uwo muhana imbibi, uraza kwibuka wa wundi. Nyamuneka Roho Mutagatifu nakwibutsa utwo twose, ntutwihererane kuko nutwihererane ukadusubizayo bizaba bikurushaho, uzatsindagirwa kurusha, uzaboha kurushaho. Niyo mpamvu nyine Roho Mutagatifu nakwibutsa ibyo byose ubijyana mu ntebe ya penitensiya, ugasaba Imana imbabazi, kandi Imana ibabarira ibyaha byose kandi ngo ikanibagirwa. Aho rero niho Imana itandukaniye na muntu. Umuntu wenda agukoreye ikibi, ikintu kitagushimishije, agize agatima karamukubise aravuga ati ariko uriya muntu namugiriye nabi, akaza akakubwira ati rwose mbabarira nakugiriye nabi, mbabarira hariya wenda icyo nakoze nagikoze nkubutse sinari nabitekereje. Kamureba ngo genda ngo ndakubabariye ngo ariko oya. Ku Mana rero nta ari kwibaho. Ku Mana iyo usabye imbabazi ubikuye ku mutima, ukatura rwose n'umunwa wawe n'umutima wawe ibyaha byawe, Imana irakubabarira kandi ihita ibyibagirwa, ihita ibisiba, ntabwo isubiza amaso inyuma. Twe rero abantu dusubiza amaso inyuma tukazura kaboze, ariyo mpamvu nyine na bwa bugome bukomeza kutubamo. Nimureke twige kubabarira nk'Imana. Niba umuntu agusabye imbabazi, umubabarire rwose utarebye inyuma, umubabarire utavuze ngo ariko, umubabarire mutangire ubuzima bushya. Ntabwo byoroshye ariko birashoboka, kuko ntabwo Imana yadusaba gukora ibyo tutashobora, kuko iratuzi. Niba rero yaravuze iti mubabarirane, nuko izi ko byashoboka. Uyu munsi rero, uyu munsi w'uyu munsi, ubutayu bw'uyu munsi ntubupfusha ubusa. Ubutayu bw'uyu munsi bukubere umunsi wo guhura kurushaho na Yezu Kristo, bukubere umunsi wo kwifungurira kurushaho Roho Mutagatifu, bukubere umunsi wo gufata icyemezo gihamye ndakuka
bukubere umunsi wo kwifuza kubera undi umuvandimwe, ubyifuza ariko kandi unabishyire mu bikorwa. uyu munsi rwose ndakomeza kubitsimbararaho. uyu munsi ntuzagaruka, uyu munsi ntituwupfushe ubusa. nawe ndumva aricyo cyaguhagurukije, kugira ngo uko waje ataba ari utaha. hari umwami Dawudi, abafite Bibiliya arasoma muri Zaburi ya 51 mu dukubo 50. umwami Dawudi yari umwami ukomeye. muzi ko Imana yamuvanye mu busa, yari umushumba. Imana iramuzamura arinda aba umwami, ariko bigeze aho haza gukora icyaha gikomeye. afata yambura umugore umugabo we. uwo mugabo amwohereza ku rugamba ku buryo yanahaguye. ibyo ndumva mubizi kuko mukunda gusoma Bibiliya, ndabizi. noneho Dawudi aza kumenya ko yakoze icyaha gikomeye, ko yakoze icyaha. biramubabaza, asaba Imana imbabazi abikuye ku mutima. uyu munsi mureke twigane, dutere ikirenge mu cy'uwo mwami Dawudi, natwe dusaba imbabazi z'icyo cyaha cy'ubugome twakunze gukora, ndetse n'ibindi byose bishamikiyeho. yarihereye rero ahimba iyi Zaburi isaba Imana imbabazi. ni ukuri buri wese ntafite Bibiliya se, wenda ntiwashoboye kuyizana hano uyu munsi, ariko mu rugo urayifite, sibyo? nagira ngo dufate umwitozo ariko uzahoraho. dutangire uyu munsi, noneho dukike imirimo mbere yo kuryama. tujye twisuzuma, turebe umunsi wacu uko wagenze, turebe aho twatunganije, turebe aho twateshutse, maze dusabe Imana imbabazi nk'uko uyu mwami Dawudi yazisabye. tugiye tubikora buri munsi, buri mugoroba mbere y'uko turyama. nta nubwo uwo mwanzi shitani utuganisha mu cyaha, nta nubwo yakongera avuga ati babakenya none sinza kubakira. reka rero tuyisome twumve, maze tuyigire umwitozo wacu wa buri mugoroba tumaze kwisuzuma. aragira ati rero, Mana yanjye ngirira imbabazi ukurikije ineza yawe, kubera impuhwe zawe nyinshi umpanagureho ibyaha byanjye. ntiwagiraho wese ibicumuro byanjye, maze unkize icyaha nakoze, cyangwa se unkize icyaha nakoze. ahangaho uhageze nyine, kuko wisuzumye warangije kubona aho wacumiye, unkize icyaha iki n'iki nakoze uyu munsi. gusa urumva ujye ugusaba buri munsi icyo cyaha koko utazagicikaho. koko nemera ibicumuro byanjye, icyaha cyanjye kimpora imbere. uwo nacumuyeho ni wowe wenyine, maze ikibi wanga mba ari cyo nkora. none rero nubintunganyiriza ntuzaba undenganya, n'urubanza uzanshira ntirugira amakemwa. dore jyeweho navutse ndi umunyabyaha, kandi mama yansamanye igicumuro. naho wowe ukunda umuntu utaryarya, maze ubushishozi ukabunyigishiriza mu mutima wanjye. aha, dore rero tugarutse kuri bwa buryarya, ngo nawe ukunda umuntu utaryarya, kuko Imana ntawe uyiryarya.
niba rero yije imbere nta buryarya wayiryarya utayiryarya ibibona biri mu mutima wawe, ariko iyo watuye ukayibwira nta buryarya ni ukuri irakubabarira. ngo ntera icyuhagiro nyir'ubwandu bwose unyuhagire maze nererane kurusha amasimbi. nagutera icyuhagiro ukererana kurusha amasimbi, wibwiye se ko uwo mwanzi Sekibi azaza ahantu hasukuye? Oya. Akongera ati ongera unyumvishe impundu z'ibyishimo n'umunezero, maze amagufwa yajanjaguwe ahimbarwe. renza amaso ibyaha nakoze, ibicumuro byanjye byose ubimpanagureho. Mana yanjye, ndemamo umutima usukuye, maze umvugururemo ibitekerezo biboneye. ibitekerezo biboneye bitaganisha ku bugome, ibitekerezo biboneye bitaganisha ku buryarya n'inzika no kutababarira. umvugurure n'ibitekerezo biboneye. Mana yanjye, ndemamo umutima usukuye, unkuremo uwo mutima Sekibi yahindanije, maze umvugururemo ibitekerezo biboneye. ntunyirukane ngo unye kure yawe, cyangwa ngo nkuremo umwuka wawe uzira inenge. ntunyirukane ngo unye kure yawe. nyamara jyewe iyo umuntu yampemukiye, iyo umuntu yamvuze nabi, iyo umuntu nyine ikintu namusabye akakinyima mbona gifite, iyo umuntu yagize atya n'atya, njyewe sinshaka no kumwegera, sinshaka no kongera kumuvugisha. ariko nyamara Imana yo ntabwo iduta kure, ntabwo itwimira, ahubwo ibishaka ko tuyigana nyine dufite uwo mutima utaryarya, kugira ngo tuyisabe imbabazi z'ibyaha byacu kandi tubabarire. ahubwo mpa kwishimira ko nakijijwe kandi nkomezemo umutima wuje neza. abagome nzabatoza inzira yawe, n'abanyabyaha bakugarukire. ngaha rero handi twakomeje kuvuga, abagome nzabatoza inzira yawe. inabi nutayitura inabi, ahubwo inabi ukayitura ineza, ahangaha uyu wagucumuye, uyu wakukoreye ikibi azahinduka. ngo abagome nzabatoza inzira yawe, uzabatoza inzira y'Imana ute udakora nkabo? niba umuntu agututse uhimusubize, niba umuntu agukubise mwihorere we igendere, niba umuntu akwimye wowe muhe. nguko uko tuzagenda duhindurana, tuzagenda duterana inkunga muri uru rugendo. Mana yanjye, Mana ikiza, nkura mu nzigo ndimo, maze ururimi rwanjye ruzamamaza ubutungane bwawe. Nyagasani, bumbura umunwa wanjye, maze akanwa kanjye gatangaza ibisingizo byawe. none se koko wajya kubumbura umunwa ngo usingize Imana, umutima wawe wuje ubugome? urumva ibyo bisingizo hari aho byagera? kugira ngo dusingize Imana by'ukuri, dusenge Imana by'ukuri, nuko imitima yacu iba isukuye. imitima yacu twayivanyemo uburyarya, twayivanyemo inzika, twayivanyemo ishyari, twayivanyemo ubugome. aha ibisingizo rwose bizazamuka nk'umwambi, bigere ku Mana nawe yishimye. igitambo cyanjye si cyo ushaka, naho nagutura igitwikwa nticyakunezeza. ahubwo igitambo Imana ishima ni umutima washengutse. Mana yanjye, ntuzirengagize umutima washegeshwe kandi wihana. murumva iri sengesho ukuntu rikomeye? urabona iri sengesho urivuganye umutima ubwira Imana itakumva, itakubabarira, itaguha ibyo ukeneye byose kugira ngo ibyo byaha urimo wishinja imbere yayo, urimo usabira imbabazi imbere yayo, wo kuzabisubiramo. ntabwo ari ryo. ko numva muvuga nkaho iri sengesho mutazajya murivugara. ati ku mpuhwe zawe girira neza Siyoni, maze wubake bundi bushya inkike za Yeruzalemu. ku mpuhwe zawe girira neza Siyoni, maze wubake bundi bushya inkike za Yeruzalemu.
kumpuhwe zawe Mana ngirira impuhwe, dore ibyaha nakoze byaranshenye, ibyaha nakoze byashenye mugenzi wanjye, byashenye urugo rwanjye, byashenye ubucuti hagati yanjye n'abandi. Ngirira impuhwe, wongere unyubake, wongere ibyo byaha byose byagiye bisenya muri jye, bigasenya urukundo hagati yanjye n'abandi, bigasenya ubuvandimwe hagati yanjye n'abandi, wongere ubyubake. Nkore uko ushaka, nkore icyo ushaka. Nibwo rero uzashima ibitambo byategetswe, ibitwikwa hamwe n'ibiturwa burundu, maze bazaturire ibimasa ku rutambiro rwawe. Ngiryo rero isengesho rya Zaburi umwami Dawudi yavuze atakambira Imana amaze kwemera ko yicumuyeho. Dore rero ikigora abantu twebwe kandi twitwa ngo turi abakristo, akenshi ntabwo twemera icyaha twakoze, kandi iyo utemera icyaha wagisabira imbabazi. None se umuntu atemera ko arwaye yajya kwa muganga? Icyo nacyo uyu munsi tugisabe. Erega uyu munsi rero mutagatifu yiteguye gutanga ingabire nyinshi. Ni ukuri buri muntu wese niwe wihesha byinshi cyangwa biki. Yiteguye uyu munsi, Imana yiteguye. Ibyo byose rero tubisabe twizeye rwose kandi turabihabwa. Kandi ngo burya iyo dusaba ikitanyuranije no gushaka kw'Imana turagihabwa. None cyo gushaka kw'Imana kuri twe ni ukuhe? Ni ukuhera ik'Imana itwifuzaho ni ikihe, ik'Imana dushakaho ni ikihe? Muri uru rugendo turimo rugana ijuru, hari uwakimbwira Imana irifuza ko duhinduka, tugahindura imibereho yacu, aho twakoraga nabi tukakora neza. Imana irifuza ko dukurikiza amategeko yayo abumbiye muri abiri, kuyikunda no gukunda mugenzi wacu. Kandi twamenye ko mugenzi wacu ari umuntu wese, ntabwo ari tugira icyo dupfana, oya, ni umuntu uwo ari we wese. Ugushaka kw'Imana kuri twe nuko niba rero tubisaba bitangira ejo gushaka kwayo, irabiduha nta kabuza. Tuyisabe kuba abakristo nyabo, abakristo batarangwa n'uburyarya, abakristo batarangwa n'ishyari, abakristo batarangwa n'inzika, abakristo batarangwa n'ubugome. Tuba abakristo nyabo, dusenge nta buryarya, twisubireho, duhinduke nk'uko umubyeyi Bikira Mariya nyina wa Jambo yabidusabye igihe yadusuraga ikibeho. Ntabwo yabivuze kirya gihe ngo bihanagurike, oya, yarabidusabye kugira ngo tubikore muri uru rugendo turimo twitagatifuze, dutandukanye n'abataramenya Imana, dutandukanye n'abataramenya Imana. Bityo nyine muri uko gutandukana nabo, abatarayimenya bazagira inyota yo kuyimenya. Nibabona uko witwaye, nibabona uko ukundana, nibabona uko ufashanya, nibabona abo bazavuga ariko se, ariko uriya muntu afite bangakira. Aho rero niho tuzaba nyine turimo dufashanya muri rwa rugendo rugana ijuru. Ugushaka kw'Imana kuri twe nuko nyine twazagera mu bwami bw'ijuru. Muri koko yavuze ryasubira mu ijuru ati, ngiye kubategurira imyanya. None se muragira ngo iyo myanya yagiye kudutegurira izicarwemo nande? Ntabwo wifuza kuzicara umwanya Yesu yagiye kugutegurira? Ntabwo ubishaka? Niba rero ubishaka, hinduka, uhindure imibereho yawe, uve mu gikristo ube umukristo, uhure na Yezu, wemere Roho Mutagatifu aguhindure, aguhe ingabire ukeneye, aguhe imbaraga zigushoboza gukora ibyo byose Nyagasani Yezu adusaba. Aho rero niho tuzashobora
kugera mu bwami bw'ijuru.